공부 아니 못해 니 못해 언니 학교나 고마워 니 학원고 니 미치야 니 고마워 돌아가지 라냐 자키 하는 돌아가지 라냐 니 몸을 아가니 남게 니 한유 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 니 학교 돌아가지 라냐 국구 한 것 같아 니가 가람 우치리 고마워 ndakwinginze ndashaka ko mvuga nka vano noneho jake agasigara avuga ibyo ashaka cyangwa se akajya kunukira kwa kaso naga oya naga kwemerera nago natwe kuri no live twabikwemerera Jenny wivuga uravuga ibyo ushaka ngo nurangiza nguveho ubona jake none se wena gushaka kwiyunga na jake ndakubaza nk'umubyeyi bakore nk'umubyeyi bakore nk'umubyeyi Brian reka nkubwire ukuntu ngiye kubikora sibyo nje na agondi gusubiranye na Jackie hamaze imyaka myinshi naranze gusubiranya nawe sibyo nanje narabyanze singukeneye ejo natazana kiruka mugatoro wanyihije Brian nagondi kuza kuri live ngo nje gusubirana na Jackie nanje nabo gukeneye rwose ejo nazakira akavuga ko ari wunyijije babari na bwa nyuma Jiha, reka mbabwire Jackie uyu nguyu namubonye kabiri mu buzima bwanjye. Therefore, nanye nakubonye kabiri. Exactly. So move on. Umvire. Umva. Ndagusaba kumubwira ngo mubwire abantu mureke guterana amagambo aha ngaha. Ndagusaba agahinda ngo ujye kwiyahura kuko navuze ngo ntabwo nkiri mu buzima bwawe. Please move on. Kwiyahura. Aho watumye mbaho, watumye mbundi we, nabo nakwiye bakwiye aho geneti. Never. Ugakora guteye cyane. Ntewe. Nago tewe ntago umbuze mu buzima bwawe waba hostile nkuko wabayeho. Na data naramubuze naswe weho. Na data naramubuze naswe weho. Jackie sankuva. Mbabari. Nago oya. Oya sankuva. Itukere kavuge na kibazo. Oya sankuva ndako oya ano ntagare wa baruhutse ntago hano mwaje kuruhuka ntago mwaje kuruhuka ntago ari wa mugomba kuruhukira ariko sireka nkubwiza sura bibi bintu byose murimo imana izamba barenzongere numva inkuru yanyu mwari yunze kuko nta kintu kizima murimo murapfa muri ngo muri gutoka kasuku yaje babwira ubwo se umuntu yakwiyunga gute nabiri ya bitutse reka nkubwire nawe mu buzima bwawe ntabwo ubuzi ibyo wakoze ni imana natwe ubwacu tubabarira ibyaha nubwo byaba bimeze gute nta kintu umuntu atababarira umuntu aratambikira none se wowe nutamufata nk'umubyeyi ubyaye ikibazo arakirigata sibyo nutamureka byibuze ubwe tireka mugarurije ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana umuntu nakugira nawe nawe ukamubwira inama reka nkubwire Brian reka nkubwire nawe niwe umva cyo kose uyu muryango ntago woroshye gute se umuryango ntago mworoshye gute nukuri Jenny reka nkubwire nk'umubyeyi ku ruhande rwawe urababaye pe nanjye ndi umuntu nkabona umuntu wanditse biriya bitutsi mu buzima bwanjye nakumva ko ntazongera kumubabarira sibyo ariko na Jackie nawe akagira ati nanjye agahinda katumye niyambura n'izina ryanjye njya kwishyiraho irindi zina kubera yuko numvaga ko nuzuye urwango muri njyewe ndakumva ibyo ndabyumva n'abantu benshi bambwira ibibazo byabo numva birandenze numva nyine natangiye gukomera kuko nabonaga yuko hari abantu byibura bari kunyereka urukundo bakanatangiza ku buzima bwabo ni benshi cyane barari imihanda mari mu muhanda imibi natwe tuyiraramo nanjye umubu warandiye na n'ubu urandiye ni gutigita nshaka ya landi rodi bro urumva sasa rero njyewe ntabwo naje gushinyagura umuntu kuba ngiye Jackie nagiye nkamena umutima wanjye nkavuga buri kimwe kuko kamera niyo natuye agahinda kanjye nawe nari mfite mbwira ntago Jenette rwose sinzi ahantu biri kumurya bimukorogoshore pe kuko meze neza Jihad meze neza ubu ngubu ariko ndasukunda mwiyamye ndasukunda mwiyamye mwana yanjye ndasukunda mwiyamye pe kasuku ni kubaza imiryango genda ukemure ibibazo byawe na famiye zawe yenda kemura ibibazo bye byo mu muryango wiwe kuko nawe si yorohewe kwirwa tukana hariya kuruza ku ma Instagram ku biki nawe ntabwo yorohewe urumva ariko kutwinjira mu buzima bro yinjiriye isimbi nanjye aranyinjiriye ndamwiyamye sasenye ndamwishituye izuba ubundi namugwa afitiye abashaka gucuruza nta rukundo naki sasa gasuku ndakwiyamye full stop ndakwiyamye genda gace ku buzima bwanjye Jenette niba yari yagutumye kugira ngo uzunkoroge mu bwonko mubwire yuko utigeze umutumikira ndamwiyamye pe
nifitiye amahoro yanjye mana yanjye abantu bankundanye imihanda y'Imana Imana igikomeza ibahe umugisha abantu bafashe nk'umwana wabo hano nacyo dupfana Imana ibahe umugisha famiye yaranyihakanye sinabura kubisubiramo kandi ubu ngubu ndiho ndahumeka meze neza pe okay ntabwo njyewe nyine abanyamakuru bakomeza kunjagajaga mu bwonko nifite ibintu byanjye bidispresiyo byanjye mba nenda gusara bakaza bakankuruga mu bwonko rwose ibyo bintu bya neti yavuga ngo naje ngo narazingamye ngo nibiki nibiki ibyo ngibyo nanjye grammar yarabimbwiye ngo mama yarantaye umuntu wese baba ari kurera bavuga uko bashaka ndabeshya jihadi ntubeshye umuntu wese baba ari kurera abatari iwabo bagira gute bavuga uko bashaka ati so yamaze gupfa nyoko araza araguta ndakurera ndakonta ubwo na Janet yabisubiyemo aravuga ngo naje narazingamye hanyuma ko naje narazingamye babuze kunyica urupfu rubi banyicisha inzara ijoro n'amanywa bankubitagura nk'aho ndi intuza n'aho ndi ingoma z'abaporoso nkageraho nafatwa ku ngufu nafatwa n'umuntu wo muri famiye mani jihadi ugatuma ibintu byose mbivuga mbavuga iyo bimeze gutyo iyo hari ikintu cyo gufata ku ngufu ugitangira ibimenyetso ukajya kurega muri ribu sibyo nga uzi kugira ngo utaza kuza kugira kwimena inda bye cyangwa no gutukana bisa wakwizira nange ndabizi nka niki niki ariko reka nkubwize ukuri guha yewe ntabwo nakwemera ko Janet agenda akajya kubeshya bingana kuriya ngo mbyemere ngo ngeyezaga amafaranga uzi ko iryo jambo rinkorogo none se ko uvuze ko nawe ubwawe ko wemeye ko yakoherereje koko sibyemeye sibye narabyemeye narabyemeye sibigeze bihakana narabyemeye sibigeze bihakana jokye ni Brian uriho yes Brian meze neza cyawa nayi ndashima imana usibye ino satani ngo ni gasuku sibyo mwese mwazize amaherere no habayeho kutavugana hagati yanyu kutumva ikibazo umwe cyamukuye mu rugo ngo agende sibyo ni ukuri kw'imana yo mu ijuru ibyo ni ibintu bibaho abantu barashwana kandi bakiyunga ibintu bikarangira pe Jack uri kubyumva ndimo ndakumva Brian ni ukuri kw'imana Jack reka nkubwize ukuri na mwese mufite umujinya yaba ari wowe ufite umujinya kandi ikintu cyiza kibaye nuko none mwese mubashije kuvugana umwe akabwira undi n'undi akabwira undi ariko ibi ngibi ni ibintu birangira sibyo ni ibintu birangira ibi ni ibintu abantu bapfa bikarangira ubuzima bugakomeza shu sibyo twese twarahemukiwe ariko iyo muri wowe utarababarira ni wowe uhora uvunitse kandi n'ubu Jack uravunitse kuko iyo umuntu akubwiye Janet urarakara kandi ukarakara kubera yuko ukimurakariye sibyo cyane umunsi rero umunsi muri wowe uzavuga ngo umutima wanjye ugiye kwakira kubabarira sibyo uzaruhuka rwose ibyo bintu byo kuvuga ngo ugomba nyine uracyababaye uracyababaye nta muntu ugutegetse ngo babarira nonaha ariko noneho wamagane n'abantu baza babikubazaho uwo muntu ushaka kukubaza kuri sekete ubundi niwe mubi arakubariza iki ko nawe ntabwo uba wavuze Jackie ndakumva bite ibi bintu twabivuze twabiganiriyeho sibyo nawe of course njye urabizi ko nkumva na Janet kandi nawe wamwumva sibyo ariko rero right now twese twagiye duhura n'ibibazo Briano's story ye nanjye nuva hari story yanjye nkeya ushobora kuzi nago buri gihe nago nimba umuntu akwanze wowe ikundi exactly nimba bakwanze wowe ikundi nureze kujya hariya ugatukana nibyo bizatuma thank you so much Isimbi nimba bakwanze kuki kasuka amumbazaho oya kasuka kasuka amumbazaho kubera iki kasuka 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 k
muturekere Jackie ibi bintu twarabiganiriye reka gutanga ibiganiro fata umwanya ubanzukire uhiringe ubanzu uhiringe nimba ushaka na revenge nziza nshuti yanjye revenge ni nziza ni kubaho neza niyo revenge ya mbere cyane rwose nawe igihe cyose ukiri kuri YouTube urira tuzakubona nkaho uri vulnerable n'abakwanze baba bafite umwanya wo kukwishima hejuru Janet nawe nimba uri umubyeyi inshuti yanjye uba ari umwana wawe wamujugunya nimba uri umubyeyi nimba uzi Imana nimba uzi ko muri ubu buzima twese tubayeho kubera ubuntu bw'Imana niki umwana yaba yarakoze basi utamufata nk'umubyeyi nk'umwana wamusaza ese ntabwo murabona amavideo y'abana batuka ababyeyi babo bababyaye yamubyaye mu nda nkanzwe umwana w'imfubyi utarabonye guidance wakuze ari savage of course ari ni savage kuko ntabwo mwigeze mumwiyegereza ngo mumurere n'urukundo ahubwo nk'urwo baha abana babo batanu none se bari guhurira hehe nk'uyu uko aba muri Canada bari guhurira none rero nimba ushaka kumubye ntabwo wamufashije kugira ngo abe slave wawe abe yes mam nimba waramufashije ufite umutima w'urukundo mufashe umukunde usa ari umwana wawe ugiye hariya akakwanika wamwanga wareka kumufasha se cyangwa wamukura mu ishuri kandi ari umwana wawe nimba wemeye gufasha reka twige gufasha nk'abakristu sibyo rata Buriyani mukristu mwene data twige gufasha nk'abakristu tudakeneye izindi nyungu tudakeneye izindi risipekiti nimba ugiye gufasha umuntu ukeneye kubaha kugira ngo ubanze umufashe Buriyani ndakwanga ubwo ntabwo ari ubufasha bwaba ari another form of slavery oya nibyo pe faya niba ugiye gufasha umuntu umufashe nta kindi kintu umufashe kubw'urukundo rw'imana nta kintu wishingikije kuko na Yesu adukunda dufite ibyaha byinshi nimba kandi utabishoboye nabyo byihorere ako Jackie please ibi bintu twanabivuganye njye ntabwo nshaka nuko wenda biza hano ariko twarabivuganye ariko ugira Imana agira abamugira inama buriya Jackie ufite imigisha nimba isi itagukunze ikunde ariko se ubundi mbaze Isimbi ubu nkubaze ikibazo kino ubu abantu ubereye nyirasenge ufite inshingano zo kubitaho ntabwo ari inshingano za Janete ariko nawe nimba abikoze nawe ntiyiza kubikora akondisiyo y'iki kuko urukundo ruri unconditional nimba ugiye gukunda umuntu umukundane n'ibyo byose usebane nawe utuke wumve ko ari umwana ufite ibikomere ariko nanone nimba wumva utabishoboye nyine kuko urwo rukundo turukundwa na Yesu wenyine byihorere wigendere rwiza Jackie nawe twese twarakomeretse pe dore ngaho Jackie mu gitondo arabasubiye kuri biriya bitangazamakuru yongera kadi iyo umuntu agiye kwivuza kwa muganga ntabwo ahita akira ariko se kuki muri kwihurukansa ibintu kuki mushaka kwirukansa umuntu ntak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 
ntagaruko ntagaruko bigenda Jackie we narahorere ajye muri ibyo biganiro bye ariko rero twiyamye bano banyamakuru oya Jackie niwe wenyine wifitiye umuti wabo banyamakuru kuko nawe ntago baza kumufata ku ngufu ngo bamukoreshe ibiganiro ariko Jackie hamupa hari umumama wavuze mbi ubuze kubebeza uri bebeza nimba nta muntu ugukunze yikunde ihe respect fire uri ufite imyaka uri muri 20 wibuke ko azaba Jackie wa 30 Kako jawu ikibazo kitakoroye ariko ngo si byo Brian Mukristo mwene data mana isimba bari rurankoze nihorereza ariko reka nkubwize ukuri ahubwo na Jackie azaze tumutwareye ese Jackie uzaza nukuri kw'Imana reka mwibwirire rata uzaze mwiyerekera ahantu hari amahoro uzaze mwerekana umuntu yigira narahamurangiye kuri kw'Imana yo mu ijuru ry'umbwira ngewe nze ngutware twigire gusenga
twiyumva twigire gusenga wibonera amahoro rebe ure ibyo byo kubabarira bigushyiraho pressure shu bizaza kandi ibintu ni gamboro kandi Jack naga abantu bose bakwanga subize ko ngiye gukunda urankunda pe nange Jack ndamukunda ariko bitari nibyo kuri social media ngire ngo urabizi ko ngukunda sinaga abantu bose bakwanga naba bashyashya twa nabantu bashyashya mwahure kuri social media twakubera umuryango twakubera abavandimwe ariko ibintu byose ibintu ukora byose mbere yuko ufata mikoro menya ko uyu Jack w'imyaka 20 ninge naga zagumaho hazaza Jack w'imyaka 30-40 kandi uwo nguwo abe n'umumama na oya na Jeneti na Jeneti regareka mu mubwiza ukuri ko Jeneti we na Jeneti ntacyo bari kumubwije nawe ariko kasu ariko kasu reka nkubwiza ukuri ku izina ry'Imana yo mwijuru ehe aho ndahanga Jeneti we rwose nawe nabe umukristo nimba fasha hasha nimba dafasha byihure ariko gufasha umuntu wamushyizeho kondisiyo ubwo ni ubucakara cyane nimba utamufashe nta kibazo ni ukuri ko Imana ibyo yakoze Jack nawe ntago ari inshingano ze n'umwe ufite inshingano abantu bose bafite inshingano zo kuturera n'ababyeyi bacu nimba badahari nyine ugize Imana hakagira undi ukwitaho sava ariko nawe ntago biri mu nshingano ze Jack we nta nubwo ibintu byawe bigoye reka nkuraburi ntago ibintu byawe bigoye ntago bigoye ntago ibintu byawe bigoye ibintu byawe wowe nibitoya ngwino ngewe nkwereka ahantu ubonera amahoro numara kubonera amahoro yo mu mutima umutima wawe ubona mu mahoro uzabona n'ibindi bintu byose n'amafaranga n'akazi uzabibona kandi ubuzima bwawe ngewe mbabari ruzenge kuguhindurira ubuzima ngujyana ahantu gusenga shu ureba ukuntu ibintu byose bihinduka ako gahinda kwanza konyine ubanza ugasengere gashire muri wowe ibindi byose n'abajine tubababarire rega kuko nabo ntago ari inshingano zabo kukwitaho nshuti yanjye amahirwe make ababyeyi bawe ntibari bahari abandi nimba hari n'uwaguhaye n'ibyo bitanu nawe ni ubuntu bw'imana rega imana itakurengeye nta mwana w'umuntu wakurengera isimbi reka nkubwire ikintu kimwe uyu mwana nawe ntabwo ndaje kwi iyi live ninjye bayikoreye n'umuryango wawe yego yego none se muyiriho mutaje kuri kumva iby'iwacu buriya yego bivuze ko biri ku karubanda ibyo n'ubundi ndimo kukubwira ndaje n'ubundi ndaje kuko nawe uhari hano inyarukire mubyeyi izi ukuntu meze jyewe Jack ntabwo ahakana ko ntamufashije dukeya nari mfite noneho atangiye kuntuka n'iki atapreciatinga I put a stop on it noneho ntabwo bivuze ko gushyiraho stop njyewe nagiye hariya ngo muvuge nabi nk'uko arimo kubivuga so uyu munsi ndababwira ko zitari inshingano zanjye kugira ngo mfashe Jack namufashije nk'abandi bose kandi abandi barashima pe we rero yavuyemo ntashime nanjye I put a stop on it twese abantu ntabwo duhuye hold on nsoze none humbaze wowe wavuze ngo nari kwihangana nkakomeza abantu ntabwo duhuye wowe ushobora kuba wakwihangana ugakomeza gufasha umuntu ugutuka ukuri disrespectinga ugakomeza nka biriya biganiro mwabonye ariko njyewe umutima wanjye ntabwo washoboye kwihanganira ko uyu muntu nawe arakora ibiganiro aravuga ko yankundaga icyamuteye depression ni uko namukuyeho amaboko yes namukuyeho amaboko kubera ko nawe yari yayankuyeho akandisapoyintinga nicyo hano dupfa nta n'ikintu kinini mfa n'uyu mwana twese twabaye disapoyintedi kuri wani anadha si ibyo se nta bindi bikomeye kugira ngo bisubire mu buryo n'izirayivurire zirekera aho kuzongera no kuba zinjira umuryango wanyu hakorwa iki basiduye ibitekerezo nk'umuntu mukuru
n'ugusenga njye nizera imana ko bizakura niba wizera imana Jenny nabo wakaje ngo umubwire umufacinga ngo umubwire ngo ntago ngo nakubabarira n'umubyeyi sibyo ururimi rwiza ni mugenzi w'Imana ngibwirana n'ubya kizakubabarira ibintu bikikora kuko none ubyangara we mukuru we mutosa zakora I think niwe yavuze ibyo bintu if I remember very well niwe yavuze ngo nago wahituza no kubaza yabivuze yabivuze ati sinzapfa nkubabariye kandi ukurikiranye nibiganira avuga arafata sinza avuga ati nzapfa nkubabariye nange ndavuga nti you can move on noneho kumbabarira ntubikore you can move on umuvingo ntago yamuvinga on na ibirega ntago ari ibintu umuntu akoresha telekomande ngo ngarahita kupa ngo nuko bigerageza ntago umuntu apfa kumuvinga on kubera yuko abafite ibintu byinshi byamubabaje ahubwo njyewe nibazaga yuko ufatanije wenda na bamwe mubari ahangaha n'umutima mwiza mwakamwoherereje amagambo meza mukamwoherereza imbabazi imbere y'ibintu byose mukamwoherereza umutima w'ubugwaneza ibyo byonyine bikamubera urubanza bikamutsinda akagaruka nk'umwana kandi akagaruka yuba ariko namwe muri muri serekadari rekada gusa ibyo ni reka nkubwire Bria uyu mwana w'umukobwa na of course wahera hehe uvuga utere kanje kuvugana nawe banzu impamvu uri kuri live Jeneti impamvu uri kuri live ni ukubera yuko ibyo uriya mwana yavuze byagukomerekeje byakubabaje ni ukuvuga ngo uriya mwana nawe impamvu avuga biriya bintu bizababaye mu mutima uretse umunsi azakomeza akavuga nawe uzakomeza uze live ariko umunsi azaceceka nawe ntabwo uzaza live ntanubwo tuzigera twibuka ibintu byo mu muryango wanyu niyo mpamvu rero nimba wari hejuru kubera yuko ari umwana gifite byinshi kandi washyushye kuri social media kandi wowe uri umubyeyi ntabwo uri mu bintu bya social media kuki tutagufasha sibyo twebwe tumuri hafi tumuvugishe tumuganirize umunsi ku wundi nawe umwereke umutima w'urukundo na ubugwaneza bwawe bumutsinde iyo umuntu amaze gutsindwa umutima ugatsindwa aratuza kandi ibintu bijya ku murongo ariko iyo umuntu agifite satani umutima uri hejuru ntacyakorwa nawe nukomeza kumwereka ko nyine umukanira nyine nawe utazamubabarira nawe biramusembura nyamaze uyu mwana ntago yari mubi yaba mubabara aba yarakuvuze mbere ahubwo kasuku yaramusembuye ni ikigaragara yuko niyo kasuku atamusembura ntawe ari kuzamenya ibya Jeneti rero ntacyo mupfa murapfumunwa wabo banyamakuru bashaka views ikindi kandi niyo ni satani irishaka kuremamo urwango ishaka no kubacanishamo ibice kandi muri umuryango uko byagenda kose mwatukana mutatukana niba azahamagara ngo umuryango wo kwa runaka Jeneti azaza kandi na Jack azaza kuko mwese muri umuryango wo kwa runaka rero niyo mpamvu mukwiye kubabarirana kugira ngo uwo muryango igihe cyose wahurira ahantu uzahure nta muntu n'umwe ufite umutima mubi oya rwose pe Jenny kandi ndabizi neza yuko nyuma ya live nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima bukomeze butari ubungubu bwo kuza kuvuga ibiganiro aracyakuza gukora ama live one definitely ubuzima burakomeza ntacyabuza gukomeza kandi urakoze Brian mbewe ikintu ndimo kuvuga hano bitewe we ararakaye ku mutima we ko namudisappointinze nkavuga ngo nka stopinga yagukundaga Jeneti kutabyumva aragira ati njyewe nakunze Jeneti cyane ndimo kubibabwira nyine ubu ntabwo ndimo kuvuga uko nyine ibyo ngibyo uvuze arimo kuvuga ngo yagize trauma kubera ko nashyize stop kuri we arababara agira agahinda agira aba traumatized ku buryo byamupushinze kujya kuri media kunesha agaciro arabivuga gutyo siko bimeze ariko se njye nabonye ikiganiro cyanyu na Kasuku ariko ubumwiyama pe ubumwiyama ntakose ufite rwose Kasuku amenye ariko rata Jack njye wumva ikintu kinzamuye rata koza kukubwira sibyo Jack nawe muri buno buzima nta muntu n'umwe uba hadakosa sibyo nuko nawe utari umwere ufite wenda bukosereza sibyo sibyo njyewe nakomeje kumva
nakomeje kumva ibintu upfa upfa no na no kwa ba Janet sibyo nibyo bintu yagukoreye ariko wavuze ati ngiyewe Janet icyatumye ndakara cyane nuko Janet ariwe wari inshuti yanjye ariwe muntu nabwiraga ibintu byanjye sibyo ati nyuma nyina kampemukira ariko reka nkubwire hari nubwo ibyo abantu barabateranyije sibyo hakaba barabayeho wenda mwebwe kuba mutahuza ngo mubivuganeho sibyo umwe akagikwe nk'uko ubuzima bw'umuntu usanga umwe bwamujyanye hirya no hino sibyo kasuku we wenda ashobora kubikoresha mw'intwaro ye kubera yuko ni umu YouTuber kandi akeneye views sibyo ariko wowe na Janet ntakubeshye ndi imbere y'Imana usibye ko twese na wazanga twese dufite ibintu twapfuye n'imiryango ariko wowe na Janet ntacyo mupfa kandi si nubwo cyaba gihari nta wamenye impamvu y'ibi byose nta wamenya n'impamvu wenda n'ibi bya live biba bibayeho nta wamenya ndakubwiza ukuri yuko ibi ni ibintu birangira sibyo umuntu n'impamvu wumva ngo gusiba ngo Jackie mu mutwe wawe ni ukubera ko gahinda ariko nari rarenga ntiwapfuye sibyo ntacyo wabaye warakomeza ubaho Imana irakurengera uko Imana yakurinze ugakomeza ukiriho kugeza n'ubu na Janet Imana nawe yaramurinze kugera akiriho ubu ngubu none we na Janet kandi wari uzi ko se mwakongera kuvugira kuri live imwe akayivugiraho nawe ukayivugiraho yes ibyo bintu wari ubizi ko ntabwo narimbizi ariko na umenya ukwisikaraga isirikaraga sibyo ibyari uyu nguyu bikaba ari uyu nguyu ibyari kuri uyu nguyu bikajya kuri uyu nguyu ariko reka nkubwize ukuri umutima utababarira uhora ubabaye kuko wowe ugifite igikomere n'inzigo n'umutima mubi kandi koko ndakumva pe nanjye ari njyewe umva nanjye iyo umuntu yankoreye ikintu wamana we mba numva n'ahantu yanyiriwe bavuga ngo umuntu yahatse umuriro nanjye nawatse ariko uwo mujinyi iyo muhorana imbere ye ni njye uhora uhangayitse ni njye uhora ubabaye iyo mubonye mora nishimye iyo mubonye uwo muntu ni njye bijagaraza kandi ari njyewe ubusanga ku mutima we yaratinye wenda no kunsaba imbabazi ariko agasaba Imana imbabazi njye wakambona nk'umuntu usanzwe agasigara mvuga ati Imana izambare Brian twiyunge njye kubera ngifite umutima mubi uwo muntu iyo mubonye ibitekerezo byanjye birahinduka ukumva Jackie n'umuntu wamubaza pe wavuga nabi ariko Jackie nari rarenga wowe na Janet ntacyo mupfa ni ukuri kw'Imana n'ibishaka bizasaba iki yaba ari wowe umusaba imbabazi nawe gusaba imbabazi mwiyuge nk'umuryango nugira ikibazo nawe undi muntu uzakugeraho mbere usibye Janet na Janet cyane uzamwumva usibye wowe Brian ndakumva ndimo ndakumva ariko mfite agahinda gakabije ku buryo ngewe ni nta mwanya mfite wo kubabarira ndakumva ni nayo mpamvu batagomba kuguhaza ari mu bantu muri famiye nakunze cyane bimwe bikomeye yego ndakumva ibi oya birumvikana oya birumvikana umutima wanjye uragenda wujanjagura bro ntabwo nje namubabarira oya umva nkubwire Jackie nta muntu ukubwiye ngo mubabarire nonaha turi kuri live iri abantu 1,000,000 ngahe sibyo satana amenya aho noneho na Janet nguyu hano iburetse gatoya jiha nta muntu ugomba kuza guhatiriza Jackie ngo babarira cyangwa se ngo saba imbabazi arakubwiye ati njyewe umutima wanjye uracyababaye umutima wanjye uracyafite umujinya ahubwo ikintu wafa ahubwo mwakibaza ngo ese niki mugiye gufasha Jackie murakomeza mumutumire mu biganiro mumusembure mumubwira Janet cyangwa byuburyo we na Janet wabahuza mukamuganiriza agashyira uburakara kwiyunga n'undi ariko kuki abanyamakuru amushaka views suko nibyo umva Jackie nanjye ndabizi ari abanyamakuru ibyo bintu bibaha abanyamakuru ukagenda akagusembura agatuma uvuga amagambo mabi sibyo ubu noneho ubu tuvugana aba bantu 1,400,000 nanjye Brian ndimo Jackie Imana tubabare ntabwo mbyifuje ariko ikibazo cyose wagira umuntu wa mbere wabanza kumva iyo nkuru agatekereza n'icyo agomba gukora n'ubufasha bukaza mbere ni Janet cyane sibyo na Janet nawe ahantu ari ni uko ubu gifite umujinya ariko ntabwo umujinya uhoraho sheri uyu munsi turi kuri uno munsi ejo n'undi munsi ntabwo umuntu ahora ababaye ntabwo bibaho Imana yaremye iminsi irema umunsi ubabaye ubabaje n'umunsi w'ibyishimo ntabwo umuntu ahora ababaye uyu munsi urababaye ufite umujinya
ariko ejo ntabwo uzaba ufite kandi umujinya nushira hakazi byiza ibyo byose uzabyibagirwa ahubwo wowe umutima wawe wagurire kuzababarira nubwo bitabona munsi nusha kuzababarira nyuma y'imyaka itanu ariko final uzababarire kugira ngo uruhuke n'impamvu kiruke nuko bamukubwira ukibabaye ukarakara cyane sibyo ariko umunsi kubabarira kwaje muri wowe Jeanette nibamuvuga uzishima uzumva unatewe n'ishema nuko bamuvuga kandi bakamuvuga neza Bria uraho uraho nari nabashuze urakoze cyane reka mbabwire Bria nurera abana hari abantu ufasha umuntu wamufashije akaza next time wamufashije akaza akakwituri nabi Bria waramufashije uzi wamufashije akantu gakeya